impeke nziza. Koperative umwe bugamije iterambere ihuje abahinzi bo mu gare ka Kamonyi batubura imbuto y'ibigori ku buso bwa hektari 87 ku buryo muri sezo ishize babonye umusaruro w'ibigori usaga toni 400 bagurishije ku mafaranga 630 ku kilo kimwe. Kuba ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi RAB cyemeza ko cyafashe icyemezo cyo kuva mu bucuruzi bw'imbuto y'ibigori soya n'ingano, Shimimana Claude warizwa muri koperative ndetse na mugenzi wenze Imana Alexi nawe utuburiye imbuto mu karere ka Ngoma, bombi bemeza ko bifuza ko muri ubucuruzi hazagaragaramo umucyo. Nibijya mu buka barwiyemeza mirimo ntazaba umwe, nuko wangiye abantu bagombye kupiganwa amasoko. Iyo umuntu ari umwe ku isoko yigira igitangaza, ni nayo mpamvu rero natwe tusaba ngo niba ntihazaboneka rwiyemeza mirimo ngo abumwe babiri barenze batanu bakajya hejuru ntago yakugira igitanga, nuko bango nukuzana nugushora amafaranga natwe tugashora amaboko tukamuha umusaruro yifuza. Ikibazo cy'izo cy'isoko ni ngora abahizi, kuko ubundi twahingaga tugurisha kuri RAB, ariko none tugiye guhinga dushyira ku muhinzi aho imbuto zakorewe zihabwa abahinzi baho ngaho. Icyo rero dusaba leta nuko ubuvugizi bufasha mobilisation hirya no hino, kuko iyi mbuto kujya mu muturage azayimenye nuko leta nayo izashyiramo imbaraga, kandi natwe twizeye neza ko leta izabidufashamo. Umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'ibigo by'imari biciriritse mu Rwanda Aimable Nkurangasanga uburyo buzarushaho guteza imbere urwego rw'abikorera n'inzobere mu birana n'ubuhinzi zikemeza ko uburyo buzatuma ikibazo cy'imbuto yajyaga itinda kugera ku bahinzi gikemuka, akaba byumva kimwe na Rurangwa Maurice ukorera mu mushinga Hinga Weze. Niba hari umuntu uhawe nk'isoko ryo gutubura imbuto runaka, haba hari amasezerano agiranye n'urwego rushinzwe ibyo gutubura iyo mbuto, niba ari Minagri, niba ari izindi nzego, uwo muntu ufite ayo masezerano akaba yemerewe isoko, biba bimwongereye icyizere imbere y'ikigo cy'imari kigiye kumuha amafaranga yo gukoresha. Akenshi twagiraga ibibazo by'imbuto zitinda kugera ku bahinzi, imbuto zikaba nkeya kuko urwego rw'abikorera ntago rwabibonagamo nka business, ariko ubu ndabona urwego rw'abikorera rugiye kubibonamo nka business, rubibonamo nemo nka opportunities zishobora gutuma noneho bashobora no kuzamuka na za target tuba dufite kugeza ku bahinzi ku gihe cya sezo zishobora kugerwaho, kuko n'ibigo by'imari bishobora kuzamo. Umuyobozi mukuru w'igikorwa RAB gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi Dr. Patrick Karangwa avuga ko nta buriganya buzagaragara muri ubu bucuruzi bitewe n'uko abikorera n'abatubuzi imbuto bazakurikiranwa cyane, ndetse harimo no guhanwa ku bazitwara nabi. Hari ibyo agomba kuba yujuje n'ubundi ntago ari ukujyamo uretse wese. Ikindi ni uko kubakurikirana no kugira ngo abatubahirije ibisabwa baca mu nzira zitemewe, ibihano bikomeye bituma bikumira ibikorwa bibi nk'ibyo ngibyo birahari. Harimo no kwirukanwa burundu, harimo no kwishyura no gukurikirana kwishyura ibyo ibibazo aba yateje, kandi haraho byabaye haraho hamwe byabaye mu bigengo gishize turahana ku buryo byahise bituma bikumira. Ubu na byaragize umumaro wo gutuma abandi bose batinya bati bya bintu ntago byo gukinisha, iyo ubikoze urahanwa. U Rwanda rufite intego y'uko muri mwaka w'2020-2021 abakoresha imbuto za kijyambere bazaba bageze ku kigero cya 63%, naho bitarenze 2024 byibuze 75% by'abahinzi bose bakazaba bakoresha imbuto y'indobanure. Kugeza ubu mu Rwanda hari urw'abikorera bazwi nka agro dealers bagura imbuto bagera ku 140 Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.